Se bite man, uzi uyu mujama yanteje sister wanjye arantuka man, hano ntusigaye ukorera se? Nese urabona uyu muntu afite To. ubwenge ku buryo wamubwira nabi? Iki? Urabona afite ubwenge ku buryo Uyu ngiye muhakaza nteze mukuru wanjye man, ku biceri byanjye, noneho kameme ndanamuhereza. N'umusazi shara. Meze bite? Hari ibipira byacitse pa we, ntusarire, ntusarire. Ni umusazi, ndamuzi, n'umusazi yanteje man. Yego, kuba ari Yanteje umusazi sister. ntabwo bivuze ko wamusanga gutya ngo utangire kumushika Niko. mu muhanda. Ubundi se Meze yagize bite ikihe ubundi? kibazo? Ntabwo ngiye kumukubita, ahubwo ngiye kumwumvisha uburyo ki ibyo yakoze ko ntacyo byamumariye. Asa mukobwa, Watumye sister anywega amatama akankubita ku bwende bw'ubumara bwawe Nakugize iki? n'ubucucu. Nagukoze iki? Kuba naraguhaye akazi wagomba kunkorera, kandi ikindi deni ntaguhereza ibyo nshaka, ngo naguhaye amakariso, nagufurishije amakariso, usanga akazi se waje kunsa. None se hari ikintu nongeyeho? None Nimba mukuru wawe ziriya yaraguye mpuhwe umutima mubi. Ziriya mpuhwe iwanjye, no nta mpuhwe iwanjye ngira. Sharekera, ntukavuge Iki? nabi. Iki? None se kuba waramukoresheje Man, uzi uburyo amafaranga se buriya tuvuna? None se kumubwira nabi gutya nibyo byagufasha? Man, uyu mujama ngiye yanteje Uzi ko sister. tugendana nabi kuri inyamaswa? Inyamaswa ni nde? Eh, Inyamaswa ni yewe ku mafaranga. Sha, uri inyamaswa. Chéri, nawe Ntabwo nawe wakamubwiye bufiriti. gutya urya nde? Nawe nakujya Urya bufiriti. Uzabaze, Chéri, uzabaze. amafaranga niyo adutunze, by the way. Ntabwo nari nzi ko uteye gutya. Ego ko man, urambona se buriya? Turacyari kumuzambona chéri, kirofa gusa. Eh, shara, rekera, rekera. None se basi chéri, ngiye kumwitambika se? Oya, gerageza. Ngiye ko, ah no, we, please. Please Don't for what? touch me. Please for what? Please. We, uyu ntabwo urabona Mbabarira, ndakwinginze, utivanga mu byanjye. Kiremwa muntu kiwerewere nk'iki n'imyanda ibi n'ibiki karagi ibi n'ibiki. Yela, ni wowe tuziranye? Ese uyu akandageze hano gute none? Mumwigire, mwari murimo kumva. Hoya, akandageze hano Twari gute? turimo turagenda mubwira. Clary. Ziba, ntumvugishe, ngiye kumbura inzoka bene ako kageni. Cenze witeze. Iminsi yose tumaze turi inshuti, Ndetse uri inshuti bigenze yanjye bite kandi? magana mani, ugafata buraya Ugeze hano gute basi? Ubwo se wowe wibonyemo iki mu by'ukuri? Iki? Urareba iryo bere, ukareba icyo kibuno, ukareba iyo nzoka, ukibwira ko utahora. Kizabajya unakiona. Iminsi 2 yonyine wavuyemo umwuka uhita ugwa inyuma. Man, uvaho. Oya, ntabwo abantu Erega nta n'isoni, uravuga, urafata umuntu wowe ikiremwa muntu. Uyu muzano tuziranye se? Uyu muzano, no ntabyo narinzi. Yakugize. Ntabyo narinzi. Niyo waba utamuzi. Man, ni ugufata uyu yanteje sister wanjye. Ukavugira Toka. kure, We, toka, toka. Bava mu nzira. We, toka. Wamubwiye nabi ntaraza. Inshuti yanjye. Wamubwiye nabi ntarahagera. Uri inshuti yanjye, Uri urabizi. inshuti, ntabwo nitonda nkawe. Niba ari n'inzara yamwishe akaza muri iyi myanda, uyu munsi ni ejo ni wowe urongera ijambo rimwe gusa, rimwe rindi ryonyine. Kamanzi, Ndakubagiriye. nike telefone kwanza. None se Ijambo rimwe gusa, ndakubagiriye. Shit. Hoya, murekere. Iriya ni phone yanjye uri guta hariya. Nanayikandagira, phone iraruta umuvandimwe wanjye. Wowe urafata umuntu usiri, ntabwo wabirya, ntabwo wowe wabirya. Mu izina rya Yesu, wifata. Urabona ugiye kubanduza t-shirt, iyi t-shirt uzi amafaranga igura? Telling you that. Ndahana ibigutiya biba Indi ntambwe imwe, indi ntambwe imwe, indi ntambwe imwe, nanyegere, niyongere anyegere. Mu izina rya Yesu. Niwongere kuvuga ijambo rimwe ryonyine. Ugiye kunyikoreza ikibazo se nk'uriya musazi wawe? Ugiye kunyikoreza ikibazo nk'uriya musazi wawe? Iki wambonye se? Wambonye? Reba igutiya mwambaye. Kuri kurya imyanda byagenze bike? Erega uriya mukobwa, ikintu dupfa sinzi icyo ari cyo. Nagiye gusaba akazi ahantu, nsanga ni iwabo. Yego. Gusa ibintu yabyambayeho, nta nubwo nigeze mbibwira umugore wanjye. Ihangane nyine, bibaho, bibaho. None se ku buryo yaza akagufata nk'aho utari umuntu gutya? Njye nta kibazo mfitanye nawe, ahubwo niwe unyanga buri gihe ambonye antera amabuye, Mupfa iki se? amenaho amazi. Mupfa iki? Ngo ni uko Ko nari nsanzwe muzi, nzi ko ari umwana mwiza. Ruhise rutega moto ruragiye, ariko uzashyira uzagaruka. Aho nari ndi kumesa imyenda, bitewe n'ibintu yari ari kunkorera, yampaye amakariso ndayamesa, amakariso yiwe. Yego. Noneho mukuru we Wait, asanga Diyera yakumeshesheje amakariso? Yego. Ese muri inshuti? Uje uri inshuti na Diyera? Ni inshuti yanjye, ariko ntabwo nari nzi ko ateye kuriya, mbibonye tugeze hano. Noneho akimara kumeza amakariso ndayamesa, bampa amafaranga 700. Yampaye imyenda hafi myinshi cyane myiza. Yego. Noneho birangiye amaze kumutuka, angiraho ikibazo ngo ninjye natumye amutuka. Aho duhuye hose antera amabuye. N'ubu sinanamubonye, nari kwishakira ibyo kurya. Iyo mubonye Mbese we ndamwishe. nawe mwari muziranye? Kuki ari we yahaye akazi ko kumesa amakariso? Niwe we nari nasanze mu rugo, ampa imyenda yose ishoboka, imyenda yiwe yose n'iy'imbere ndayimesa, ndihangana. Cyakoze abantu nta mutima tugira, siko nari nzi ko ateye kuriya. Ikibazo cyose, nk'ubu umugore wanjye naramubuze. Waramubuze? Imana ivuga amagambo make. Umugore N'uwo wawe waramubwira ni inshuti ye, ntawamenya ibye. Naramubuze. Ngiye nkuzaniye inkuru nziza, ibyo biveho. Munareke tunava aha ngaha, afite amakuru nari nkuzaniye, ariko uriya mukobwa nzamufata kandi nimufata. Oya, afite umutima utari Amakuru basi bizerete mushiki Mfite wanjye. ibyo kukubwira, umugore wawe nzahana ari ni nacyo nari nje Oya, kugira ngo oya. ujye kumureba, shareka kwigira ibyo bintu. Babara ubwiza ukuri. Usana umugore wanjye. Wageze mu mujyi ubidage, uba ikintu cy'icyantazi, uba ikintu N'ubu ubuzima cy'ikigoryi, ntabwo ari usigaye ukubitwa n'umukobwa nk'uriya. Wowe twaragiranaga inka abantu nonesha ukabafata ukabajugunya, ari wowe ntwari yanjye, none wabaye ingegera kuri uru rwego. Buriya nawe wambabaje, nta n'ubwo wagafata ngo ukanige nibura tujye Oya, kwiga. Erega wibwira nabi, ahubwo amubwira inkuru nziza umufitiye, ureke kumubwira nabi. Ntabwo njye Ibintu byinshi narwana. byatubabaje, ntabwo wakwiyongeraho abanyamurengwe nk'abariya. Ntabwo narwana. Uramugira inama, umubwira nyirinde ko niduhura Nanjye ntabwo inyama ze narwana. zizanira Babarira, n'ibisi. barumbwira n'umugore wanjye. Ni wowe Nicyo wenyine nje nshaka kukubwira. ndakubwira. Nawe ntwara gahoro, ubu ndenze imisozi, ndenga ibibaya, nje ahangaha ntubona ko nari maze kwibera umusirimu, nigurishirije umurima, nisigira utwara, nigurira imyenda myiza, dore naguze indi guti. Nje hano mu mujyi nje kukubwira ngo tujye kureba ahantu umugore ari, kuko mpazi tumubohoze, nsanga ari ririya shyano ry'ishyanga, ariko buretse. Wamfashe tukajya kwa nyirika. Tugende dutege iriya moto, ninjye uhamagara uriya moto. Uramwishyura amafaranga afite. Ndamwishyura. Mbega Claudine, noneho nzamuca ngo ni sister we, n'ukuntu namusunuje. Mana we, ukuntu cyane inshuti yanjye ndetse nzagihingukaho gute? Ariko ntare barasohoka sha, ubundi nicyo kintu kiraduhuza. Noneho abone muzaniye umugore wa musaza we, ndebe kareka kumbabarira da. Amakuru bafite, ariko buriya se ko batari gukingura, ntabwo bazi ko ipe bari gukina nayo sha. Ako shakira ikinyagwa cyari kinyishe, siko cyari kinyishe we, yewe we, rwari runyishe mwana we. Claudine wese nzakwibagirwa pe, ndengera we nzora. Mwiriwe, mwiriwe. Iwawe. Ese bituragenzwa n'iki? Wabanza ukanyumva, wicara nkakubwira iki. Ese ni we nyiri hano? Basi Mbabarira rwose, ndakwinginze, mbabarira please. Uragenzwa n'iki? Mbabarira unyemere basi, niba ari we nyiri hano, njye nkubwire ikiri kungenza rwose, numve ko umutima wanjye uruhutse. Rasa ku ntego. Umva nyiri hano, harimo umuntu ndi gushaka, ducire inganya hano babajamo, ndaguha icyo ushaka, sibyo? Si ubundi wowe wakubika karimwe bosi yame. Oya, umva, ibyo tubanza tubireke, njye duciringe naho, ahubwo mbwira nimero wifuza ngaha, njye umpereza umuntu ndi Y'iki se? gusaba. Senese mani, mwagiye mureka ibyo bintu ba utwo nanaguteza buriya na leta wowe. Usanze ari njye leta? Leta sasa n'ibi bisatsi wowe wavamo leta? Nakubika. Ngaho rero Umva mbwira. se ahubwo gira. Ikintu cya mbere gikora ni amafaranga, nta mafaranga nta cyabaye. Mbwira nimero zawe ngiye nguha amafaranga. Cyangwa ninde ushaka? Ndi gushaka, hari umwana urimo hano, cyo namukwereka gutya. Utankora. Se kuri kunkanga ubundi? Nyine vuga utankora. Nyine hari umuntu ndi gushakamo hano. Nangahe? Ushaka ngahe mbere? Ebyiri. Ebyiri nta kibazo, none eshatu naziguha, ariko buri Ariko ni risk. Nagira nimero. Risk. Nimero. 07. Akoze ubundi si usanzwe uyifite ntaje hano. Nashizeho. Umva sha. Dore nawe uriya namubonye, no. Sohoka, icara hariya se. Sawa. Ni uwo Wowe. nyene. Baba. Shishwa. Ako nturamenga. Gira vuba wana we. Turi kumwe cyane, turi kumwe. We mushiki, oh, mana we, ntukambabare, ntukambabare. Nuwo. N'uyu mama. Bisa hano ni mu bitaro. Mbabarire. Usanze ari umurambo se kuri ku muriro? Twarangizanije se ubundi wowe bite Nyine byawe? mufite ikihe kibazo? Se twarangizanije Ibiki se Imana? twarangiza? Iyi narabihawe, yama yaje kumwicira, ariko noneho ufate umugore wawe nguyu, uyu mumundekere mubagire ibisiga mu bandi. Don't call my name, please. Rekura, dore ubugome bwawe. Ni bande bari Ya Yesu, toka Satani. Mbese ni ibiki biri kubera? Kanifatire chérie. Mana, ubwo ubona, Mana, witeka ujye ubona ko ngiye ntabara. Namurekuye, namurekuye. Afite ubwoba hano. Uwiteka ni Hano habaye ibiki? Byagenze bite se? Mana, ujye undebera. Ko mufite ubwoba? Nzajya mpora ntabara. Habaye ibiki? Mwese mwabagaye, mwabaye iki? Ko musa gutyo? Wamubajije ibintu byaberaga hano. Abarira niboneye umugore wanjye. Va iruhande rw'icyo kirebe cy'umugore, va iruhande rw'icyo. Chérie, humura. Yo magura gusa. Ni wowe waje, babarira umbwira, ni wowe wicishema, ni wowe washimutiye. Ndekura umugore. Ubwo se kufashwe ni muri gereza, ariko none udakwiteza. Burya twabana humura kibondo. Kumbe ufata burya uranashimuta, twari twaramubuze. Oya, nashyize umuntu mukuru nawe arabyivugira niba ari Ziba rero kandi mwemoka. None kuri hano twari dutandukanye, bigenze bite? Uyu bite? Ntabwo ashaje kuntwara. Agutwara nyine akujyana he? Niho uramuzi. Avanyemo hano. Akujyana he se? Sinzi icyo mpfa nawe, ngiye ntabaye umugore wa musaza. Satani abaye Yesu wowe akaba wamufashe. Wa musore musaza, iyo umenya yuko ngiye ari jye wakubwiye ko nzi aho umugore wa musaza we yashimutse. Na Sheila. Muceceke twumve uyu nguyu, nta nubwo ruva mu kanwa ngo nguyu. Wa musore musaza, hano niwe wari wadutse. Umwe w'igikara ufite imisatsi bibohawe. Uwo nguwo. Uwo ni we umwishyuye. Uwo matiresi. Barishyuranye, niko mbyumvise. Uyu we yaramwishyuye. Namubije amubaza nimero. Yagira ngo ajye kumwica tumubure. Oya, yari kugira ngo Waza kumwisha, nari kwishyura miliyoni zanjye 3. Miliyoni 3? Nari yishyura miliyoni zanjye 3. Wagira ujye ubibeshya aba bana bano. Miliyoni 3, wagira miliyoni 3? Yewe, ndakuze, ntabwo wakorera. Ako ntabwo umuzi, mama, ntabwo umuzi. Isoni, ni umugome nkawe, nta soni, ndakuyobeza ibirayi. Yagera hirya. Yaje kundeba. Reka basi. Aho mwese wahamagara polisi. None byagenze wowe, aratubwire we. Uyu musista njye namwumvishe igihe nari Nibwo ratawacyumvise kimugambanira, reka tubiri kode. Oya, ntabwo yari kumugambara, sister wanjye ntabwo yamugambaniraga. Niwe waje, yaje aravuga ngo hari umuntu ashaka. Udatikira, humura, Uri kumva? Aravuga ngo hari umuntu ashaka, baramusohora. Nibwo twabonye ngo bamusohokana, namwe muhita muza, natwe turakomanga. Ubwo rero njye ntabwo nzi ibintu biri kubera hano, murekera nigendere. Njye ntabwo mbizi, mwana we. Kandi yamwishyuye. Rwose hano hantu. Uko si ukuri, uko si ukuri, sinaba Korodine nta sambu iwanyu dusangira, sinzapfa ndarasangira n'isambu iwanyu. Miliyoni 3 ngiye nishuye. Fata umugore wawe umujyane umwiteho, dore anameze nabi. Ngire neza ngo ngiye ngo ndi umushinga. Aka kanya ngaho genda, ibyo bubirije tuzabivuga nyuma, nzabi Naho ubutaha. Bwana, mugire mutware umugore wanyu mujye kumwitaho. Gusa wakoze wa mwana we, nawe Nakoze. kugenda umusozi harya witwa nde? Nitwa Odira. Odira. Odira, wakoze. Imana iguhe umugisha. Namwe barinde. Ntago nagendanye agakaramu ngo nandike Uzagaruka, nomero zawe. uzagaruka. Uzaze kudusura. Nta kibazo, nzagaruka. Dore dutuye ukatiye hariya twahuriye. Hamwe ku Ukagera mwembe. neza niho tuba. Oya. Uzadusure. Yego. Bye. Bye. Yoha gushobora dutaha umusara abasha kugenda, inzara yarabishe. Amuheka basi. Menya badaheruka no koga.